Ubu nzamwice, nzakora iki? Si uko kuyu ni umugore ninjye tura ni iki? Ngo nta burenganzira nkwiye kugira ku bintu byanje, ni igiki se? Uriya muntu wari umbonye, ariko Mana koko, mbo kamanze nje kwivuzaga amaso, kadore n'ibiganteraga ntibivaga kure n'urushako rubi guhora bari kuntesha umutwe sha. Ariko shirivishi ya hano ko itari kugenda? Abaganga rega basigaye ari bakeya, bamwe ko umutwe uranyishe. Gera hirya mwana. Niwo umutwe uranyishe, ntiwareba. Nje ndi kurara ndi kureba amarira ari rwose, nta kugoheka, amaso ni mabi. Ese urwo gusinzira muzehe? Amaso garagiye, ubu ni ukureba ibikezi kezi. Ariko uri kuzajya kwivuriza ahandi batanga amarinete. Oya. Amadarubindi yanjye. Ngo ahiba. Ni malariya, wowe aratugwaho. Ari gutera. Wowe aratugwaho. Ihangane sha, twagize hari umuntu muzima uzaga hano, ni abapfu gusa. Umuntu ngira ngo hari ikintu cyiza kikamfata hano kikanze. Injire mwa, yewe uyu si ntibaramutinda kuko ndi kubona agiye kugagara. Icumi, icumi. Mugongo yewe. Kanze nyegura mwa, mera nkunyeguye. Yesu ugira ngo yego, gutya. Muzehe. Yego muganga, ntabara, ntabara, sinkibona. Ikibazo cy'isi ko nanjye muri pause, ndagira ngo iyi mvura ishaka kugwa itanyicira akazi ka nyuma saa sita. Ni iki kibazo ufite? Nyine ntabara, nkorera, ntabara. Ubu ndi kukubonamo batatu. Oh. Kurara amajoro rwose nkanuye ndira amarira agameneka, nukuja kubyuka uburira ari ikizenga. Muzehe, ijisho ryawe nta kibazo rifite, ahubwo ufite ikibazo cyo kutamara ibitotsi. Iri joro wasinze neza? Mbwa, uvuze ngo iki? Ubu nje hano nje kwigisha. Njyewe ndi muganga, ndi kuvuga nk'umuganga, urumva? Ntiwunyumvirara muganga nyabakise ubu koko ubu kubona nje ngo ni ibitotsi sha, nta soni. Muze, ni njyewe. Wakubona wambaye ibyo bitaburiya n'ibyo bintu byo mu ibisi ntibikoraga iki, yagira ngo uri umuganga nyabakise ntaho babuze. None se muze, uje kutwisha kuvura? Ziba, muranyumvira koko? Umuntu azarwaye ngo ni ibitotsi. Ndara ntasinziye, none ngo nje ngo ni ibitotsi. Nyine uraba udasinziye, nawe urabivuze. Danda wanjye turawe. Ariko wakwizera ibyo umuganga Ututse avuga? Muganga, ariko si ubundi hano niwe uje gukina comedy, bijya kwera. Muranyumvira sha? Nje gukina hano comedy z'urukundo ukabona ko ndi katuni. Se muze, ntigeze mva kuri katuni. Buriya rero hari ibintu bizaga bikanzengereza, bigahumirana n'uko nibereye mu buzima bushariye iwanjye atakira muganga. Buri wakubona wambaye ibyo bintu yagira ngo uri n'umuntu utandataho ubwo buntu bw'ubuparufe n'ubusabune, uba witotobetse ngo uri umusirimu, za masirimu nyabakisi. Ubu iwawe wasanga muri no kurarira inusu y'ibirayi. Kagira ngo muri abasirimu, twe iwacu turafungura. Ariko muze, buriya nta kindi kibazo kitari ijisho, ko ndi ko wateye amahane kuri muganga, ari weho na muganga uravura undi ninde? Umva iyo mpisi nayo. Ushobora kuba ufite ikindi kibazo. Wowe karindagira we, si ubu uri kubona ko niyobewe? Nyobewe uwanje. Ngaho tega amatwi. Ibibazo byanje rero ni ibyanje, aca bana we. Umva nkubwire, muzima. Umbwire iki? Umva nkubwire, tega amatwi, ihangane. Hano uri mu maboko Ngo ni ibitotsi. Uri mu maboko meza, humura. Amaboko gameze Umva gate? nkubwire, uri kwa muganga, turagufasha, sibyo? Reka nkubwire. Yewe data we, sha rushako we, rushako we, muga urambabaje, urambabaje. Reka nkubwire. Wanjye turawe iki? Ubundi utahe, muze. Kabwera bwe karindagiye, nta heza aho, nta hose harakureba. Ese ni ngombwa gusakuriza abantu? Ndahazi, ni iwanje. Mwihore, mwihore, mwihore. Mukamwiteho. Mundekere, mundekere, muze, reka nkubwire. Muzehe ibiki? Muzehe neswa. Nta kibazo, nawe mwita muzehe, ariko reka nkubwire, dore amasaha ya lunch yaramfashe, kandi urabona ko imvura igiye kugwa, urabona ko ikirere gisa, sibyo? Ahubwo reka tujyane kuri lunch tunaganire kuri ikibazo cyawe. Ngo hehe? Reka tujyane gusangira, reka tujye Gusangira ibiki? Amafunguro ya saa sita. Nta biryo ndyaga. Basi ngwino tujyane, ufate icyo ushaka, ntacyo, sibyo? Reka tugende. Murarero abantu babwiraga abantu ibintu bakabakorogoshora mu bwonko. Muze, reka natwe Ndakumva, tubaherekeze. ndakumva. Reka tubaherekeze. Kaherekeze nyoko bamujanye rusoro karindagiye. Muze, reka tubaherekezeho na muganga. Oya. Haraba hariyo n'icupa se? Nta kibazo, icyo ushaka urafata icyo ngicyo. Nimba harimo icupa. Wumvishe umusaza arwaye icyaha. Tubaherekeze, tubaherekeze. Ariko no bana banje ni impamo, erega ntabwo tubabwiraga nabi tubanza. Umuntu aba afite byinshi byamuzengereje, urumva yahura rero n'izi ngetura zikaza zije kumucaginga. Soza, muzehe, ntabwo waza. Reka tuje kumva ikibazo Ntabwo cyawe. ariko muze twicare mbabwire ukuri kwanza. Ahubwo ibyo ngibyo. Ubwo harimo n'icupa. Iki kintu kukirisha cyananiye pe. Gerageza. Ni kujya biragwa rwose. Njyewe ariko urebye aka kantu hari bakita ngo iki, muzebejabije? Bakita ngo iki? Si piripiri si? Ese ni piripiri? Bakita agashiturangeso. Ni agashi? Agashiturangeso. Shyiramo na kano kantu, muze, ukumva uko kamera. Ah, have urwo ruranjaga, have runjaga mu gifu. Cyangwa se urisha intoki. Se muzebijabija? Ahubwo ya supu yashize. Mumwongere. Ako gasupu sha ye. Umusupu. Ye si umva se, have. Ndetse aranywesha. Have agatoba. Oya, ako ntabwo ariko bakoresha, bashyira ku isahani. Cyangwa gira uko. Se muga, nta kintu Kanze. wamukoraho wamufasha? Fashe, oh, aka gasupu sha. Afite ikibazo pe, mushakira imiti. Dore aka gasupu kuva kera, oh, niko kandeze, ndacyakabona se cyane, agaherukaga kera, abana banje. Ariko se ubundi ubu yacitse ibitaro bazacika. Ndemeye rero. Se muzehe, Ye. bakuzana agatsitsimuzo. Oh, indindimuzo. Agatsitsi. Yeah. Agatsitsimuzo. Agasisimuzo, yego sha. Ni ukuri. Ntacyo. Seriveri. Oh. Buri muntu afata icyo ashaka, nta kibazo. Se muzehe, ufite abana? Eh? Ufite abana? Yewe, ndabafite, ariko nabo ni nka nyina n'ingetura. Baza buri muntu icyo afata hano. Nzaniye Petit Mützig. Ako gahinja se, umva se, ndebera mubimba. Nzaniye irya mubimba. Ni ubuhe bwoko? Mubimba ni ubuhe bwoko se? Eh? Nanjye unzanire fanta ya Coca. Ibihe mugezweho. Ah, njyewe nzanira amazi ashyushye mukumbi. Yego, mwebwe? Ngiye gukaraba se. Nanjye nshaka fanta ya orange. Nanjye kuko iba ishyushye. Isugi. Inkoko ishushe. Yes, of course, why not? Ya fanta y'umukara. None se muzehe Bijyobijyo, Ye. ndashaka kukubaza. Hagati ngo dusobanure, umubimba ni iki? Mubimba. Mubimba, yego nyine ni rya cupa rifatika irya Primus rinini. Niyo bita mubimba. Iriya ni mubimba, ntabwo ari nk'ubu buhinja bano babaga bari kwaka ngo ni ububete. Nase byahinduriwe izina, hasigaye handitseho mubimba. Hoya, ubunini bwa riba ritubutse. Noneho nabyumvise. Yewe. Mubimba nge yanyica. Muze gumya wiyicarire. Njye numvaga ndanahaza kandi ngo nagashituzo, wagira ngo nagashituzo. Iyi niyo mubimba. Ibyo byinshi cyane. Aka ni agashiturangeso. Agashitura ngeso. Ariko mugira amazina. Mpano da mpano hano. Yewe we. Muze udakuka amenyo. Udakuka amenyo. Yureke bakazana urufunguzo. Mugufu hako izo mfunguzo wamenya barazizana ryari. Seriveri, unzanire ikirahuri. None wari urufite. Unzane ikirahure nanjye. Ego. Nanjye ngirira. Si we, iki kintu umuntu agifite mu rugo ntibariremo. Iki nico batwaraho inzoga, ntari isahani muze. Iki nico batwaraho inzoga, ntabwo ari isahani. Ni isahani. Oya, ntari isahani. Ubutaha uzatwarurire mu ico ngico. Nicyo cyaduhaza se? Oya, kirafukuye. Ntabwo Kirafatika. kiriya bakiriramo. Nzanira ikirahure, sinjya mbasha gutamira icupa nk'inyana mukuru. Oh. Uravuze ngo twe dutamiye icupa twabaye Uzane ibirahuri bibiri. Twise inka rero kubera twe turi gutamira icupa. Ariko rero uko mbyumva, ndumva cyane twakwita ku kibazo cyari cyatugenzaga, kuko amasaha ari gukura. Twagarutse kuri muzehe. Uno mukobwa akoze ukuri. Aha abana mwe. Ndabona amasaha ageze. Njyewe nkajya ku kazi, ariko nk'uko rero mudusanze hariya ngera muze turimo tuganira, ndababwira nti mwese nimuze hano twicare twumve ikibazo cya muzehe, kuko muri uru rubyiruko ikibazo cy'umwana cyumva, ndetse wasanga n'abakimutera ari abana bato, abana yibyariye mu ngano. Ako nta mwana we uri hano. Muze tubwire ikibazo, hajya ngo byagenze gute kuje watangiye muganga. Bana banje, mbabwire iki ndeke iki? Sha. Gahinda we hica umuruho. Uratubwire muzehe, so mutubwire rwose. Dore bana banje, ni impamo, mfite urugo rurananiye neza neza. Bamwe mwumva ngo bashatse nabi, ndi nka perezida wabo. Mfite umugore ni igihato, ni ingetura, ni impisi, ni inkuba. Ngo ni? Impande zose. Mbese sinzi ukuntu na egoko hakubwo nk'inzoga uba utinyutse ugasuka mu ibi bikosi by'ibirahuri, si nko kuyitoba ntibaga ibaye amazi. Muze guca kugasomera mu kirahuri guca niho kagenda neza. Oye, bagitaye Oya, umwimerere. guca niko kagenda neza, enda ngusomye wumve. Reka Ayo tubwire. Ubwo yabaye amazi. Muzehe yikuyobya, tubwire. Ngego rasi. Tubwire, tubwire. Simbabwira iki koko? Cokoze dore mwebwe muracari batoya mwabana mwe, ndi kubona muri uru rubyiruko, muzashishoze neza ntimuzahubuke mu gushaka. Urugo rubi rurutwa na gereza we. Hari aho nifuzaga n'urupfu narwo nkarubura, urumva? Muzehe, komera. Muzashake neza ka muzasabe n'Imana izabahitiremo, ntimukicira inzira. Wicira inzira ukavunagurika. Ca ikibazo rero nanone ngiraga ni uko urwo rugo rwanje ruba nabwo rwarwo rwantesheje umutwe iwanje byivanze. Nagera no mu nzira wenda ngize ngo nigendere ngira agahenge mpumeke, nabo mpuye nabo bakambera kasha. Gute se? Bagashaka kunkoroga mu bwonko sha. Gute se? Ntagiye kubabesha, buri uyu muganga reka mubaregere. Nanjye se? Urukumva? Se kandi Nese koko ariko mbwiza ukuri n'impamo y'Imana ko twumvaga muri abaganga muravuraga nkumwavuga ngo muvuraga nyabaki. Reba ejo bundi rata najanyeyo murumuna wanje, ndavuga inti yaragiye kumpfira mu maso mu rugo yarenge yanoze. Ese ntiyakize? Yakize se yakize, ubwo ngerayo ntiwenda baramuhendahendakira abapfira mu maboko. Nkamwe ko muri abaganga ko tubaga tubizeye tukabazanira abagwayi ngo batadupfira mu maboko mu ngo, ahubwo bagapfira iwanyu kandi muri abavuzi mwavuga ngo muvuraga iki? Wababona mwambaye ibyo bishati yagira ngo muri abantu. Ariko ntabwo abaganga ari Imana, ntekereza ko baba bagerageje muzehe, baragerageza bikanga. Ariko uyu musaza ari kuvuga nibyo. Bakagerageza si bikanga gute kandi ari abavuzi? Muzehe rero reka nkubwire, ubwo muzatubwiza ukuri tuje turabareka bapfire mu rugo. Ukuri muzehe nanjye ndamwumva, hari igihe noneho abaganga mwarangiza mukaduca n'amafaranga. Ingo sha, mwarangiza mukaduca n'amafaranga n'umuntu wawe yapfiriyeyo. Ngo amafaranga ya murugo. Kandi ntibaguha umurambo. Bambwira ngo ubutabazi ni ubu. Ntabwo umurambo bawuguha pe. Gahunda yanyu ni iy'amafaranga, naho kuvura abantu nta kigenda. Reka rero mbabwire, nubwo muri guhahana abaganga ntange kandi ndi umuganga, ariko buriya abaganga ikintu bakora bakurikije n'ubushobozi bwabo, bakagerageza. Hari ukira, hari n'udakira cyane indwara agakomeza nayo. Twese tubazanaga iwanyu tutagerageje iwacu mu rugo byanze. None nyine iyo umuntu avuye ahantu ajya ahari ubushobozi. Niyo mpamvu rero buriya mubona natwe tuba twagerageje tubitaho bishoboka, ariko nyine aho tugarukiza ni aho ngaho, ibindi ni iby'Imana. Ubwo rero niho Imana nyine yamuhamagariye aho ngaho. Kiriya rero cyo kutwaka amafaranga ngo twishyure umuntu wacu yahapfiriye muzagikureho. Reka rero mubwire muzehe, ziriya ni serivisi tuba twatanze ziba zishyura z'uwapfushije. Oya, ibyakozwe ku murwayi ukishyura umupfumwa. None se reka nkubaze, isanduka ntuyigura? Isanduka ntuyigura? Iyo ntayifite nakoresha ikirago. Ego. Nkamuhinahinamo. Oya. Ntabwo bikibaho, abantu barateranya muri leta yacu, ibyo ntibibaho, nta muntu ugihamba mu kirago. Ni nibyo by'amasanduku n'iby'iwacu mu rugo, none no ku bitaro. No ku bitaro nyine buri kimwe cyose kirishyurwa, kuko ntabwo kiba cyarabonewe ubuntu, kandi iyo gishaje kirasimburwa. Noneho iyo bigeze aho ngaho, ariko iyi si koko wasi wunshaka hirya. Muzihangane. Yewe biragendaga bikanyikaraga mu bwonko. Mwihangane. Muneke musigare mu rugo. Mutabare. Muka. Dogita watabaza. Ibi bintu birakabije. Ariko rero bavandimwe, uriya musaza afite ikibazo gikomeye. Kiriya ni ikibazo tuba tudakwiriye kurebera. Ibaza umuntu w'umusaza ungana kuriya yikoreye biriya bibazo. Wasanga n'abiwe baba bamutesheje umutwe, abana, umugore, kandi wumvishe yuko yatubwira ngo yashatse nabi. Siko bivuze se? Ariko reka mbabwire, turi imbaraga z'igihugu. Hari icyo tugomba gutanga umusanzu wacu nk'urubyiruko, nk'abantu bakiri bato kandi dusobanutse. Tuba dukwiye kwegera abantu muri karitsiye yacu bafite ibibazo tukabaganiriza batarahungabana ngo bagere kuri rwego. Ibi bintu bya muzehe bitubera isomo. Tuzapanga umunsi tumusura, tujye kumusura cyane n'umuryango we wose, tugende ahubwo si uhakurikira tukareba nibura tureba ahantu bigeze. Umwanzuro ni uwo, umwanzuro ni uwo. Gusa Nyagasana mugenderere pe.